c'est mon vieux Rwanda, quoi, faut gagner au Burundi, tiens, FDL, il y a vous, quand même. FDL, il dit ça, Chirimo, FDL, il m'en a, man, FLN, il faut dire, FLN, il connaît, il est comme le Congo, il a voulu dire, na FDL, il s'ouvre à nous, il bisobanuye guhuza imbaraga bisobanuye solidarité kwibutsa abantu ikintu kimwe ingabo z'u Burundi muri Congo mu ntambara ya M23 zirarwana ku ruhande rwa FARDC FARDC muri Wazalendo harimo na FDL n'abantu barwana ku ruhande rumwe abarundi mu nkurikira ibi ntibikatuteranye inshuti zanjye muranabizi duhuye na nabacangamo ka boke cyangwa namwe mukakancangamo bambino sibiyo twita twibanira neza nta kibazo nge namwe tuba dufitanye ipaka ni ifungurwa tuzajya na Tanganyika turebe ukuntu cyane cyane waba utekereza kubaka inzu nziza I Kigali cyangwa ahandi mu Rwanda abantu benshi bari mu nzu mbi cyangwa baracyakodesha kuko batamenye ko hari abahanga babafasha kubaka kandi mu buryo buhendutse Aba nkubwira ni Gema Engineering Services Company Limited. Batanga services zirimo gukora plaza inzu, bagushakira ibyangombwa byo kubaka, bubaka inzu z'ubwoko bwose, batanga ubujyanama mu myubakire, batanga ubujyanama mu kugura ibibanza. Wanamenya ko iyo mugiranye amasezerano ko bazakubakira, bakanagushakira ibyangombwa ugabanyirizwa 50%. Bahamagare cyangwa bandikire kuri 087 77 46 87. Ibihe byiza ndagusuhuje kandi ndakwifuriza kumererwa neza nshuti mukundwa wowe ubana natwe kuri Nkuye mu Rugye Yves Official nitwa Jean de Dieu Ntakirutse Imana ndi kumwe na Yves Nkuye mu Rugye ahangaha n'ubundi nk'ibisanzwe tugiye kuganira Yves umeze neza ntabwo ari neza gusa umeze neza cyane urakomeye cyane cyane Yes, ibyo byo kuba abantu bameze neza nibyo twifuriza n'inshuti zacu abadukurikira aho bari hose iyo bameze neza burya natwe mu buryo bwaba buri ubwako kanya buri direct cyangwa indirect burya natwe tuba tumeze neza. Tugiye kuganira ku makuru ya hano mu karere u Rwanda ruherereyemo byanze bikunze haraza gufata ku bihugu binyuranye harimo u Rwanda, harimo Repubulika ya Demokarasi ya Congo, harimo Uganda, harimo Burundi n'amakuru menshi ahari. Uribuka ko ku itariki 30 z'ukwezi kwa 7 hari ibiganiro byabereye Rwanda birimo u Rwanda Repubulika ya Demokarasi ya Congo ndetse n'umuhuza Angola ibyo biganiro imyanzuro yabyo byahise imenyekana mu buryo nakita ko bwihuse haciye mu masaha make rwose ubanza atageze kuri 28 niba nibuka neza tumenye imyanzuro nibwo twamenye ibyo agahenge nibwo twamenye ibyo gusenya FDLR ko Rwanda rubisaba ibyuko mu 23 nabo hari abasaba cyangwa se bifuza ko yajya muri mukato kashyira intwaro hasi n'ibindi byinshi by'imyanzuro simbisubiramo cyane ariko igitumye mera aho ngaho ni iki hari indi nama hari undi muhuru wakurikiyeho tutigeze tumenya kugeza n'ubu mu buryo buri officiel nkuko iriya myanzuro yagaragaye iyo nama yo kuri 30 z'ukwa 7 kugeza n'ubu inama yakurikiyeho nyuma ndi numva reka nyuma y'ukwezi kumwe inama yabaye ntabwo kugeza n'utwe twa imyanzuro mu buryo bw'official ariko tugenda tubona bimwe na bimwe mu buryo kimwe na rimwe abamwe bavuga ngo n'uguca amarenga ariko turabona ko byavugaga ibyavugiwe hanaha nkunganiye tugenda tubona ibyaganiriwemo bitavuye mu bari batumiye abaganira bitavuye mu bubanye n'amahanga urakoze cyane atari uburyo bw'itangazo yego atari uburyo bw'itangazo ariko ibiganiriwe tugenda tubimenya gake gake ikigezweho ubu ngubu ni iki rero Patrick Muyaya ni ministri umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ariko akaba na ministri w'itangazamakuru n'itumanaho izo nshingano zose arazifite aganira na France 24 cyangwa se igitangazamakuru mpuzamahanga rwose cyo mu Faransa yageze gutya avuga bimwe avuga ati turi kuganira buri ku bintu bibiri rero by'ingenzi turi kuganira ku gusenya FDLR ariko turi no kuganira ku kuba ingabo z'u Rwanda zava ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu magambo y'inuko yavuze ingabo z'u Rwanda ntabwo igihugu cy'u Rwanda kijya cyemera kigeze cyemera na rimwe ko ziri kuri buri butaka ariko ibyo nibyo yatangarije France 24
kurundi ruhande akanawe yahishuye navuga ko araguhishura kora ko ntabwo sinzi niba hari abandi bari babizi ariko twe nizwe tubizi gihe hazongera kubera umuhuro sinakera tigaye iminsi tasigaye yavuze ku itariki 14 niba nibuka neza zuko kwezi ko ari bwo ba ministri n'ubundi kuri rwa ministri abantu bazongera guhurira i Rwanda reka duhere kuri iki ngiki mbere na mbere kiri simple reka nkite kiri simple kuki kugira ngo twinjire neza no mu kiganiro kuki ubundi imyanzuro tutayibonye nkuko twayibonye ku itariki 31 inama yabaye ku itariki 30 z'ukwezi kwa karindwi kuki uyu muhuro wa kabiri tutahise tubibona uratekereza ko uratekereza ko byaba byaratewe n'iki uze no kunyemerera cyangwa umfashe iyo nkuru uruzo ukoresha ni African Intelligence ariko hari ibinyamakuru byo mu Rwanda nabonye byayanditse uze kwisomera abantu nabonye katushe kayo kameze neza yego turaza kuyinyuramo yose ko yakabaye rwa nabana n'ibyo twisunga abantu menye ibyo twisunga ariko nayo iragenda idufasha kuganira ibindi yego nabonye ureba umugabo witwa Babu Benjamin wo kuri bwiza yayanditse neza cyane kandi ni byiza tunatanga credit ku bantu babakoze ibintu twe tutakoze babishye Africa Intelligence twebwe Africa Intelligence dusoma paragraph imwe tukajya gushaka abandi bayikoti kubwira bati dupanze duha amafaranga yawe yewe ibi ngibi biradusaba gukoresha amafaranga nawe yaje kimwe rero mu byatumye nkusubije cyose cyane ntakujyanye muri story kimwe mu byatumye tutabona imyanzuro haruko mbifata nko kuba hari byinshi bitari byumvikanywe rimwe na rimwe abantu bashobora kuganira ibintu biri confidential bahitamo kuza kugira ibanga cyane ibintu baganiriye bakavuga bati ibi bintu ntabwo urubanda babimenye ariko iyi bintu biri confidential abantu bashobora no gufata ibintu runaka biremereye bakabisiga bakagira udutobaba njye mbifata nko kubiriya nama yari mu byinshi abantu batumvikanye niko mbifata akabura icyo baza gutangaza bahuriyeho kandi simbona umuhuza ari kwidumbukiza ngasohora itangaza bahuza batumvikanyeho bataziranyeho kandi ibi bihugu ndavuga u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uretse no kudahuza kuri ibyo hari igihe n'itangazo ryandikiwe aho bari batarihuriza ababyibuka inama iheruka kubera Zanzibar muri Tanzania yarasohotse u Rwanda ruvuga A Kongo ivuga B twabikurikiranaga twicariye ku gasozi keza ka Rusororo biri ku mihanda ya X ngo ku gasozi aho ngaho twabaga twicariye rwose turi kubikurikirana baganira bari Zanzibar nabwo twabikurikiraniraga kuri yego ariko tubona ko atarimo ko kumvikana nabiriya birashoboka nge mu mboni zanjye mbona ko nge nakubajije nkawe byatumye iriya myanya hatutabwirwa ibyaganiriwe cyangwa byumvikanwe ariko uko byagenda kose ntabwo ibintu byose byabaye disagreements hari ibyo bumvikanye bikemura ibyo tugenda tubibona rero tugenda uriya uburyo n'abantu batumvikana bicaranye bamara kugenda ibiganiro bigakomeza ndakubwiza ukuri ko João Lourenço Gonçalves ndetse na Tete Antonio ntabwo baganira n'aba bagabo n'abagore gusa iyo bagiye i Rwanda ntibyagutungura Tete Antonio ahamagara nduhungireho inshuro nyinshi ahamagara Therese Wagner harya ni Rwayikamba cyangwa ni Wayikamba Kayikwamba kenshi ariko nuriya zina mba numva ribura makano gatongo ribe ryaba nk'ikinyarwanda kandi cyiza numva byana ryo ibyo rero bikaba byatuma abantu bagira ibindi byumvikana kiriya giye twibutse abantu ko bajyayo bagiye ku itariki 30 z'ukwezi kwa karindwi basubiyeho ni 12 ni 14 z'ukwezi kwa munani sibyo cye mu rwose igihe kitageze ku kwezi ibyumweru bibiri ariko mbere byari byaragoranye kuko baherukaga mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatatu ndavuga abaminisitiri banyi n'amahanga itariki 20 na nyuma yo ku itariki 30 basubiye kuri 20 niba nibuka neza ni imwe yego ntabwo ari cyo ariko baherukagayo mu kwezi kwa gatatu ku rwego bano bashya mu nshingano abaminisitiri bo ku mpande zombi banza konga icyo gihe ububanyi n'amahanga bwari buyobowe na Christophe Rutundura yego Rutundura nibyo rwose mu Rwanda hari Dr. Vincent Biruta
ntabwo nzi neza niba Tete Antonio niwe wari uriho nubundi murango yego aba bashya rero bo uguhura kwahise kwihuta mu gihe kitageze ku mezi atatu kwanze reka mvuga abiri bagiye kongera bahuri tariki 30 kwa karindwi tariki 21 kwa 8 iminsi 21 tariki 10 kwa 9 aho hano nta mezi abiri arimo yego barongiye barahuye hari uguhura kuri kwihuta ari nayo mpamvu niyo haba hari ibitumvikanwa ibitarumvikanwa byatumye tutabona imyanzuro niho waruhereye umbaza hari bishobora kumvikanwaho ariko muri bwa buryo bwanje nganiramo hari bigiye kumvikanwaho bibanzira ibizizi ibitazumvikanwaho n'ibindi bizaba bitumvikanweho bikabanziriza ibitazumvikanwaho bizarangira hari ibitumvikanweho kugera hari ibyumvikanweho nabyo bizarangira ari bitumvikanweho ariko akazi byumvikanweho canze rubanda yego tugende canze rubanda pe ndakijijwe ndasenga buzu kumvanga vanze numva wagira ngo nanyoye eh ni nko kubwira rusine ngakurangira rusine umubwiye uti rusine ndangira tugiye hehereye tukamubwira uti ngiye kibagabaga ta kibagabaga komeza imbere yawe ukati buryo numara gukata ibiryo iburyo ukomeza imbere ukata ibumoso nukata ibumoso uhita uzamuka numara kuzamuka umanuke none ukata iburyo urabona ipoto ati uhita numara gukata iburyo gongere usubira inyuma gato nusubira inyuma ukata ibumoso noneho numara gukata ibumoso wongere ujye imbere ariko uhita usubira n'inyuma cyiza no kwisubira aho uvuye rwose oye byiza bigeza kurangirwa n'umuntu meze gutyo nturengaho wakigumira rwose ukaza gutabaza ukoresha ka telefone ariko ngiye ntabwo ari uko ibyo mba mvuze ndabizi hari abantu baba ari mu magambo yoroshye nuko mba nanze kubivuga mu buryo bungana nabyo iki kibazo kiri kirakomplitse kirakomeye ibiba ni episode abantu bari bwumvikana ibi ejo ntibumvikana ibi ni ikibazo kimaze almost imyaka 30 ubaze mu myaka 30 inshuri intumwa z'u Rwanda niza Kongo zahuye kugira ngo baganire ku bibazo by'ibihugu byombi ntizibarika ariko ikibazo kirapfa bakagishyingura ejo bagasanga ntabwo aricyo bashyinguye kirahari cyangwa kikazuka kuko cyakabaye cyangwa mu yindi sura incarnation irakunda cyane ku bibazo by'u Rwanda na Kongo nicyo nashakaga no kuvuga ko ntanabibona birangira vuba ne ku mugoroba wo kuwa mbere nibwo Patrick Muyaya ministri yaganiraga na France 24 aramwe aravuga ati turimo gukora ku bintu bibiri nabikomaje mu kanya ati ku ruhande rumwe no kuba FDR rigomba gusenywa ku rundi ruhande ingabo z'u Rwanda ko zigomba kuva muri Republika ya Demokarasi ya Kongo birumvikana ko hagomba kuba ikintu kimwe hakaba n'ikindi kurikije ibyo avuga ya nkuru ntayo ufite hafa ya nge nahereye kuyira France 24 ya Patrick Muyaya yaganira na France 24 ibya ibyingi ya African Intelligence nabyo turabijyaho yanditswe cyangwa se yabaye quoted na bwiza nayo turayijyaho nagira ngo tujye kuri ibi bintu bibiri we yagarutseho gusenya FDR no kuba izo ngabo niba koko ziri muri Republika ya Demokarasi ya Kongo nkuko uyu mutegetsi we ntabishidikanyaho nge ndi kuvuga Muyaya ntanubwo ajya ashidikanya kuri nge ndi kuvuga noneho nk'umutangaza makuru uri kuvuga niba ibyo uyu mutegetsi avuga ari byo ne faut pas guseka ne faut pas guseka wewe numbere mutegetsi muse nkaseke mu makuru ndabyo geste ukoze uziko uzi mu kinyarwanda kuzanjira kuri kamera uzi mu kinyarwanda gisi kuvuga ngo nkomye yombi mwibaye yo geste ameyihure kandi n'umuntu agize atyo ivyo byihorere rero aravuga ko wari gukora kuganirwa kuri ibyo bintu bibiri aravuga ko ari kuganirwa kuri ibyo bintu bibiri gusenywa kwa FDLR ku ruhande rumwe no kuba ingabo z'u Rwanda za RDF zava muri Republika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko wabivuga mu mboni zawe ibi bintu
ibintu byaba simultaneously cyangwa hari cyabanziriza ikindi birashoboka se muya yarikiriya mu mivugire ye arikiriya hagomba kubanza gusenya FDL arikiriya ahubwo icyo yatubwiye gitandukanye gato nibyo twa twabonye nuko ibyo bintu byaraganiriwe n'impande zombi yego ushize ayo makuru twarana yabonye buriya tujye mu Rwanda hari abanyamakuru baturusha amakuru ni naho buriye bizagoranira nuko wenda abanyamakuru atari abakinnyi ngo bagiye kujya mu byiciro byo kureba ubuhanga n'ubuswa n'iki uriyo muntu kurusha amakuru biroroshye cyane ko abantu bashobora kubona kurusha ubwenge kurusha n'ubuhanga kandi hari amakuru buryo abantu badashaka hari amakuru umuntu abona pe byo hari umunyamakuru rwose nabivanyo mitana na mwemera hari inkuru nyine ubona n'umuntu ku rwego umunyamakuru urwego agira ashatse yanakuroga baba yafite tutanyeritse ko hari abanyamakuru baturusha amakuru kimwe kiri mu bikomeye ya yanditswe twirukaho rwose kwa wamara n'imyaka ibiri yuko hari amakuru asaba kuba umaze gutera imbere muri connection uriya Andrew Mwenda hari inkuru yabona utabona niyo mpamvu Steve Cremons wa Semaphore agira na exclusive interviews na perezida hari urwego ariho wowe utariho ntariho umunyamakuru mu bintu bimukomeza of course ubumenyi buzamo cyangwa kuba ari umuhanga amafaranga azamo umunyamakuru w'umukene ntabwo hari amakuru atabona abonwa n'umunyamakuru w'umukire connections zizamo uziranye nande hazamo tu factory twinshi none iyo bigeze ari african byo ni ibindi kandi twose turi interconnected buri uwo munyamakuru w'umukene none se yagira connection nk'umukire gute kandi atazabasha kugera mu hotel wa mukire wundi cyangwa umuyobozi runaka aya tazana bana kubona connection runaka uzi kuba hari abantu ntahamagara nganyitabe anabizi ko ndi nkuye mu rwanda rwose hotel wundi ku rwego rwo kuvugana n'uriya kuri telefone oya ndamubwira iki suhiye bundi se uyu se wundi ntanamwitaba yandegahese yakora iki se gutyo platformuye igerahe ku buryo bavuga ko ibyo byose birakonta ariko ni byiza kujya duha credit abantu bakora ibyo tutashobora hari umunyamakuru mu Rwanda rwose ibyo bitubwiye mbere tubwira ati mu byaganiriye amari icyo kintu cyo kurandura M23 tumuhe credit FDL icyo kurandura kwa M23 intwaro cyo twakimenye bivuye kuri perezida Paul Kagame ko biri mu myanzuro cyangwa se mu muti Joao Lorenzo Gonçalves yavugusa akabona waba umuti mwiza reka tubiganire gutya rero mu buryo warumbashije ibyo moya yavuga biragaragara ko hazaherwa kuri FDL bagiye kubaga bahereye kuzikuze n'onde FDL ni nkuru kuri M23 ndetse M23 wa mwivuka ryayo ivuka rya M23 kuko nge M23 asinye bara nk'iya 2009 CNDP sinjye nyitandukanya na M23 n'ibyabanje yego sibyo ndetse intambara ya M23 ntawo nyitandukanyiriza n'ibibazo byo muri za Magrivi n'ibindi bibazo byo muri Congo bireba moko intambara yo mu karere kuyivuga ugasigama uko biragoye ni ibintu bihura nayo cyane kuvuga ngo gusenya rero FDL reka nabyo bidusubize umwaka ushize cyane hari umugore w'igitangaza wasuye u Rwanda asura na Congo bamwita Avril Haines ntidutinya inzego z'ubutasi n'iperereza muri Amerika tukirirwa turirimba ba David Barnes n'abandi ngo bo CIA barakaze tukirirwa turirimba ba FBI tukaririmba Pentagon ni igisirikare cy'Amerika ugomba Pentagon ivuze ni ministeri ingabo zabo ukuriye ubutasi muri izo nzego zose bwa Amerika ubu bwa gisirikare bwa gisivile n'ubw'imbere mu gihugu cyo gihe Madam Avril Haines yaje mu Rwanda she's the first woman to serve in this position mu mateka ya Amerika yaje mu Rwanda ajya no muri Congo yavuye mu Rwanda ndavuga nkurikije ibyo bitangazamakuru byo muri Congo byanditse icyo gihe abwiye u Rwanda ngo mureke kubakinga M23 withdrawing ingabo zanyu ku butaka bwa Congo nkurikije ibyo abo ku Rwanda rwa Congo batangaje yego ageze muri Congo yabwiye M23 yabwiye FRDC ngo nimureke
ubufatanye ubwari bwo bwose na FDLR mwijoro rimwe video narayibonye rwose ndabyibuka neza cyane General Sylvain Ekenge uvugira igisirikare cya Congo yakoze video abwira rwose abasirikare ati muramenye bafite channel ya y'igisirikare cya FARDC ya YouTube itanakurikirwa cyane ni iyo video nese nyibona yego ati byo gukonana na FDLR biragoye ni bibi musigeho sibyo ndetse umusirikare tuzafata korana nayo azabiryozwa byateye kabiri uwitwa Bruno arabishinjwa anafungwa yabaga hano zagoma icyo kintu ntabwo cyashyize kwihereza imikoronire ya FDLR na FARDC kuko u Rwanda rwakomeje gutaka rwakomeje kuvuga ubufatanye hagati yabo bombi irakomeza intambara yarakomeje muri Congo abashinja u Rwanda gufasha FDL gufasha M23 barimo ubutegetsi bwa Congo barimo Roni n'indi miryango barakomeje babivuga uko ariko mu majwi yabo hakanagarukamo ku butegetsi bwa Congo bukorana na FDL dusubiye inyuma umuzi w'ikibazo uri he aho ngaho M23 na FDL u Rwanda rubaye rufasha M23 nkuko rushinjwa hanirengagijwe izindi nyungu zabiziramo ikibazo cyabaga kubera FDL ukurikije ko narwo iyo barubwa batari kufasha M23 rubabwo tayako mufasha FDL twe ntidufasha M23 ariko namwe mufasha FDL batari ko twebwe ntidufatanye na FDL ntidukora namwe mukorana na M23 that's political tanga nyine buri bamwe babazi icyo basobanura babazi n'icyo bavuga yego babazi niba ibiri kuri tere koko hari ibyo bavuga cyangwa nimba bitandukanye baba bazi icyo bavuga babazi n'icyo bisavinga ku mpande zose ariko ndakubwira ko izo mpaka zarakomeje ko intambara ikomeza uko ibirego bikomeza kuko u Rwanda na Congo ntabwo bari mu ntambara y'amasasu mu buryo bweruye ngo u Rwanda na Congo bari ku Rwanda byeruye sibyo reka mvuge ngo niyabihari izamo amasasu yaba ari proxy sibyo ku ruhande rumwe duteresha muri buka ko nyine bateye nk'imusanze bisasu ndavuga Repubulika Demokratike ya Congo ntabwo Congo yigeze ibyemera ko abiteye no Rwanda ntirwashinje Congo rwashinje FDLR ariko ku bufasha bwa Congo abo bari directly aho bari na proxy war sibyo kandi oye iyo implication yo irahari bigeze aho ibyabaga byose niko ibiganiro byabaga ibiganiro ku rwego rw'abakuru b'ibihugu byanze guhera mu kwezi kwa kabiri mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka ya Addis Abeba muri Ethiopia niho abakuru b'ibihugu heruka guhurira mu buryo buri ofisiyeri baganira kuri iyo ngingo jo ndi mu Bushinwa cyo koze nabonye begeranye ariko hagati yabo harimo abandi ntabwo nzi nimba bararamukanyije nta video nabonye sinzi nimba baraganiriye ariko rwose ubanze kwishishanya kutarabayeho cyane kuko uburyo bari begeranye umuntu anamubwira uti muraho gira amata gira abana gira imana hariyaho kandi nabonaga mu maso basa neza nta mutima mubi wari urimo mu gukomeza kw'ibyo biganiro rero niho abantu batangiye gupika kuri cya kibazo noneho batangiye kuganira ku gusenya FDLR nyuma M23 ikarambika intwaro kimwe mu bintu João Lourenço Gonçalves yaje mu Rwanda azaniye Perezida Paul Kagame nk'umuti umwe mu miti myinshi yavugutwa igakemura ikibazo cya Congo cy'umutekano hariya ibyo rero muyaya noneho yaduhamirije ubwo dutangiye kujya nangiye kuvuga nka baba bavandimwe cyano ntangiye gushyuha asanseri tangiye kuzamuka asanseri tangiye kuzamuka bijibi mu gihe tumaze iminsi ari amakuru du consomme twagiye duhabwa n'ibinyamakuru birimo Africa Intelligence ikinyamakuru cy'abafaransa cyandika mu cyongereza kibanda ku makuru y'igisirikare umutekano n'ubutasi ariko cyane cyane muri Afurika n'ubundi nibo batubwiye ko inzego z'ubutasi z'u Rwanda n'iza Congo
bamaze iminsi baganirira irubavu mu Rwanda kubijyanye na operasiyo y'iminsi 5 yo gufatanya mu kurandura FDLR ubufatanye bwa bw'u Rwanda na Congo yego cyano iyo nkuri zanje nawe twayiganiriye aho cyane rwose twakubwira ngo impossible mathematically yego tabireba umugani wa muvandimwe ati tabireba ntareba umusaruro wava muri ibyo shaka ngo bikangura ibazo ufashe nk'igisambo nka perezida w'igisambo wakanama k'ibisambo kamubwira ati ngo dufatanye mu mayeri yo guhiga ibisambo kandi mu bisambo duheraho harimo ibyegera byawe inshuti zawe za hafi kajya muha n'urutonde banza byaterwa n'ibyo iri kumwofaringa muri iyo corporation bibaye ari bushuti burya abantu ari inshuti haba hari ibintu byinshi kandi ubwo nimba ari twe inshuti bya bisambo ntabwo tuba tukiri inshuti kugira ngo inshuti nuhiga ibisambo agari kuba uwe na bya bisambo batakiri inshuti kugira ngo inshuti wohiga ibisambo none ugiye kuba inshuti nk'umwe mu bisambo ugiye kuba inshuti nuhiga ibisambo nuko na bya bisambo mutakiri inshuti sibyo naho twabirebeye aha hano abantu umuntu tugeranya uretse kugenda mugana wabo babana wigenda wigenda asanseri nibwo yagiye yazamuka asanseri itangiye kuzamuka operasiyo y'iminsi 5 amakuru turi kugenda tubona mu bitangazamakuru tutabonaga icyo gihe nuko u Rwanda icyo ruzafasha Kongo muri ibyo bintu ni ubutasi bwa gisirikare winjiye muri ya nkuru wabanze Kongo aha wabanje nkisomera abantu ko ari byo byafasha somi iyo nkuru noneho njye ngo ni inkuru ifite umutwe ugira uti Uburundi waherutse kwakira abayobozi ba FDLR na FLN ugiye mu yindi iyo ngiyo tuyigereho nyuma basi ndakubwira uburyo uyijyamo warumpemukiye urakoze ayo makuru aje sibyo twatangiye kwibaza kuri feasibility ibi bintu biri feasible birashoboka FARDC sivugwaho gufatanya na FDLR igiye gufatanya n'u Rwanda guhiga FDLR biragenda bite se muri cya kinyarwanda cyacu twiganiriramo abantu tubana hano kenshi bo bagomba kubimenyera tuganira gitore turareba twivangira ifu dushyiramo n'amazi yatuye turangije twumvikana ko buri wese agiye gusubirana ibyifu yari ya Jado amazi arayanye biratunanira ibyo bitunaniye tutatubona na bya bindi bidakunda biba bya bya icyo cyita kumatana turareba se nibi byo bidakunda harabiki dusanga swati buri wese azi ikindi kintu cyava muri ibyo muri uko kwemeranya kandi muzabibona nyuma yaho muri uko kwemeranya aba bantu bose ni bakuru bazi what is going on sibyo buri wese azi ngo ibi bintu ntibishoboka ariko iyi ni offer tutakanga harimo raporo nziza kuri mpatsi bihugu yo kuvuga ngo ariko twese inzira ziganisha ku mahoro turazishaka n'umusanzu wacu nguyu turemera ibi n'umuntu usharira ariko turi kuwungu uri ruhande okay hari mundi ruvuga ngo ariko cyaha kujya no muri supermarket gushaka yo pizza sibyo anagura yo pomme tagati wazi pizza ariko mu gutaha nyuye pomme na yawurute umvise ngo navuga ngo ni pizza akazi kabo abazajye bavuga ikijumba neza nkanjye ndeze ibyo ngibyo bikaba ikintu abantu batekereza cyo gihe najyaga kure nka kubwira ni Kongo yo shobora no kuvuga itoke u Rwanda turushinja ko ingabo zarwo ziraha hari na raporo zibyemeza noneho motif ikaba ko ruba ari ugusunikira FDLR kure reka noneho turureke ruze mu kuyihiga tuyihishe ruyiburi none nyuma tuzareba icyo ruvuga kandi rwarahawe umwanya wo kuyisenya hari ibyo bya ya nkuru ushaka kunyinjizamo ariyo nkuru washakaga kunjyanamo ibyo bintu bwabyo ntibishoboka sibyo ubwo bufatanye ibiganiro biri kuba none mu gihe bwa bufatanye butaranatangira mu buryo bweruye kuko twibukiranye abatasi b'u Rwanda n'aba Kongo muri iyi minsi bahuye kenshi muri Angola
ni rubavu ibyizi inkuru zivuga bibaye urukuri ariko ibyo murangura byo biri officiel byo biri officiel ibyi rubavu nibyo dukesha ibitangaza makuru that's why we caught bahuye kenshi ariko twatangiye ko ni bisa nk'ibyo twavugaga muri byabi kuvuga ngo kongi ishobora kugira ikigahisha FDLR cyangwa hakaba harimo gutegana imitego hari indi mitego none ya nkuru nakwemerera ukayijyamo natangira kwereka abantu ya mitego irimo na risque ziremereye zirimo iyo nkuru narimbivuze mukanya kwifite umutwe ugira uti Uburundi buherutse kwakira abayobozi ba FDLR na FLN ni nkuru yanditswe ku itariki 11 n'uyu munsi ituriho saa 12 za mu gitondo yandikwa na Babu Benjamin kuri bwiza.com ariko nabo barayikesha Africa Intelligence ubwo twabwije ukuri abantu impamvu igituma dukotinga ibintu byanditse ahandi yego hari bitangaza makuru gusoma bidusaba kwishyura kandi imwe na rimwe tutari bitari gukunda yego ntabwo twishyura ibitangaza makuru byinshi ntituzababeshya dukoresha uburyo bwo kwiba makuru ababikotinze cyangwa tugasoma iby'ubuntu ariko si ukwiba asukwiba no gukotinga mu itangaza makuru birabi oya ibyo byo nta kibazo biri professional ahubwo hari ubundi buryo bwo guhangana n'ama walls ya bindi byo dukoresha byo birabyo no kwiba reka turi gatuna tunabyihore ibyo byo ubwo byo tubiba bo umunsi ubundi aha baraterura bagira bati leta y'u Burundi mu byumweru bishize yakiriye muri iki gihugu abayobozi b'imitwe yitwaje intwaro ya FDLR na FLN bagakomeza bagira bati imitwe yombi ifite umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda ikinyamakuru Africa Intelligence cyanditse ko umuhuro w'abahagarariye iyi mitwe n'u Burundi wabereye hafi y'umupaka w'iki gihugu na Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu ntara ya Cibitoke nta byinshi kigitangazamakuru kigeze gitangaza ku byavuye mu biganiro by'impande zombi gusa u Burundi bwakiriye intumwa ziriya mitwe yombi mu gihe u Rwanda rubushinja kuba buhuriye nayo ubwo niyo mitwe mu mugambi wo kuruhungabanyiriza umutekano Perezida Evariste Ndayishimiye mu mpera z'umwaka ushize ubwo yari Kinshasa muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo yatangaje ko ashyigikiye umugambi wa Perezida Félix Antoine Tshisekedi w'iki gihugu na FDLR utarakomeza reka nunganira iyo nkuru ugakomeza harimo kwibeshya kwa Babu Benjamin Evariste Ndayishimiye yatangaza ibyo bintu ntabwo ari mu mpera z'umwaka ushize ni mu ntangiriro z'uyu mwaka hari ku itariki 21 z'ukwezi kwa mbere aha akavuga ngo ni Perezida Félix Antoine Tshisekedi yari ni president Evariste Ndayishimiye mu mpera z'umwaka ushize ariko ubwo tubonye ko yibeshye ari mu ntangiriro z'uyu mwaka tariki 20 ndabyibuka neza ariko tariki 21 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka ubwo uwo mukuru w'igihugu cy'u Burundi yari Kinshasa muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo akaba yaratangaje ko yahuraga n'ihuriro ry'urubyiruko mu bintu bya Union Africaine hari nyuma y'umunsi umwe ko Tshisekedi arahira ari naho niba nibuka neza u Rwanda rwa vuze ngo no gusebya African Union kuvugira ibintu nk'ibyo mwihuriro rifite urihuye cyane na African Union hanyuma ngo Evariste Ndayishimiye nibwo yatangaje ko ashyigikiye umugambi wa Perezida Félix Antoine Tshisekedi w'iki gihugu ndetse na FDLR wo gutera u Rwanda kugira ngo bakureho ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame icyakora bivuga ko Kinshasa isa niyatangiye kugenza gake uyu mugambi ndetse hari amakuru avuga ko ubutasi bwayo n'u Rwanda bamaze igihe mu biganiro bigeze kure bigamije gusenya uriya mutwe u Rwanda rugaragaza nka nyirabayazana y'izamba ry'umubano wayo na Repubulika ya Demokarasi ya Congo bakomeza bagira bati ntibizwi niba u Burundi bwaba buteganya kwakira FDLR mu gihe yaba yirukanwe muri Congo Kinshasa turaza kuhagarukaho amakuru avuga ko ku itariki 30 mu kwezi kwa 8 hano barandika kanama bw'impamvu ku kwezi kwa 8 no kugira ngo bitaza kubagora mu kujya kubara abataza amezi mu kinyarwanda uko yitwa ubwo abakuriye ubutasi bw'u Rwanda Repubulika ya Demokarasi ya Congo na Angola bahuriraga mu karere ka Rubavu u Rwanda rwemeye gufasha Congo mu bijyanye n'ubutasi hanyuma ibyo kugaba ibitero kuri uriya mutwe ubwo FDLR bigakorwa na Repubulika ya Demokarasi ya Congo
icyo gihe ngo Kongo yatanze urutonde rw'aba ofisiye 23 ba FRDC bagomba kuyobora ibitero bizagabwa kuri FDLR. Urwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi ngo byemeranyije kujya bihanahana makuru bigendeye kuri gahunda yari yateguwe yanatangajwe na General Delphin Kahimbi wahoza kuri ubutasi bwa Kongo mbere yo gupfa. Yarapfuye. Gahunda yari yarateguwe na Kahimbi ngo niyo yafashije ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kwivugana General Mudacumura Silvestre wahoza kuri igisirikare cya FDLR mbere yo kwicwa muri 2019. Iyi nkuru ndi kwigana ku musozo bakaba banditse ko bivugwa ko u Rwanda kuri ubu rukirajwe inshinga no kuba FDLR yasenywa by'umwereko kuyisenya bigahera kukwivugana kukwivugana bamwe mu bari ku ruhembe rw'ubuyobozi bwayo uhereye kubo mu mutwe wayo w'abakomando kwaborewe witwa CRAP. Kugeza ubu ntibiramenyekana niba Urundi bwaba buri gutegura gucumbikira abagize FDLR mu gihe baba birukanwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nka FRN icyakora ya Hakizimana André cyangwa Jeva isanzwe ifite ibirindiro mu Burundi ndetse hagati ya 2018 na 2019 yagiye igaba ibitero mu ntara z'amajyepfo n'uburengerazuba biturutse mu ishyamba rya Kibira. Kuba FDLR yakorana n'ubutegetsi bwa Ndayishimiye Evariste si igitangaza, iyi ni inkuru nyiri gusoma. Bijyanye no kuba muri 2009 uyu mutwe warananavuzwe kugirana imikoranire n'ubutegetsi bwa Pierre Nkurunziza wanamubanjirije bwayihaga intwaro nayo igaha ubutegetsi bw'u Burundi amabuye y'agaciro yacukuraga mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Inkuru nayisoreza yabwiza akadomo.com bakesha Africa Intelligence. Harimo ingingo nyinshi zo kuganira. Ugende izo ushaka uzimbazaho. Nge nshatse nishakira gatitire na paragraphe ya mbere ndetse n'umurizo w'iyo nkuru. FDLR, FRN ndetse n'igisirikare cy'u Burundi guhurira mu Burundi. Harimo ibintu byinshi abantu bashobora kubona. Ndababwira bitatu gusa cyangwa bibiri na narekere icya mbere. Birahura na cya kintu nababwiye ubwo hamenyekanaga amakuru y'uko u Rwanda na Kongo bagiye gufatanya mu guhashya FDLR, sibyo? Ko bishoboka cyane ko Kongo izahisha FDLR kugira ngo niba n'ingabo z'u Rwanda icyo gihe twe tutaramenya ko u Rwanda icyo ruzakora ari ubutasi gusa, twe tuzi ko hari n'ingabo zizaza kugira ngo n'izi ntaza zizabure abantu. Ariko ubwo nkatekereza ubutasi ingabo z'u Rwanda zifite abatasi bo kumenya yuko zashaka Jado, none Jado bakaba babuze ibirari bye bakabana kurikirana bakamenya bati Jado ari he yagiye he, ibyo ni byo kwibaza. None rero byashoboka ko yaba ari muri kadire yo kubahungishiriza abantu i Burundi, abantu babyumve neza. Ntabwo ibintu tuba tuvuga duhamya ni komantere. Niyo mpamvu dushobora kuvuga ngo dukurikije nkanjye ejo ntabwo nari nzi ko Amavubi ari bunganye na Nigeria. Nari nzi ko Amavubi aza kuyitsinda, tsinda Nigeria nibura bibiri ku busa, ariko birangira Amavubi ari yatsinda se banganyije nka bibiri ku busa. Niko nabyizeraga kuko nemaze igihe nyafite ikizere. Oya batsindanye bibiri ku busa ahubwo byaje kurangira banganyije. Yo mbyita kunganya. Yego. Terime yanjye nkoresha yo kuryoshya ibintu biraho nabo. Bikaba ibyo ngibyo. Ibintu bigatungurana. Harimo icya kabiri ya icyo gikomeye. FDLR si ubwa mbere ivugwa i Burundi, kigeze no kuvuga ku kugera ku kuba mu barinda umukuru w'igihugu. Ndetse mu by'u Rwanda rwapfaga n'u Burundi cyane FDLR yavuzwemo. FDLR gishya kirimo FDLR mu nama na FRN bifuza iki? FRN ko nta uri kwihiga muri Kongo irahurira iki na FDLR? Bisobanuye ubumwe, bisobanuye guhuza imbaraga, bisobanuye solidarite. Twibutse abantu ikintu kimwe. Ingabo z'u Burundi muri Kongo mu ntambara ya M23 zirarwana ku ruhande rwa FARDC. FARDC muri Wazalendo harimo na FDLR. Ni abantu barwana ku ruhande rumwe. Abarundi munkurikira
ibi ntibikatuteranye muri inshuti zanjye muranabizi duhuye nana bacangamo kaboke cyangwa namwe mukakancangamo bambino sibiyo tweta twibanira neza nta kibazo nge namwe tuba dufitanye ipaka rifungurwa tuzayanatanganyika turebe ko cyane cyane rwose tumwikiyere dusangire tu tukigotomere tuzazana na kamera tujye tunakorera ibiganiro tanganyika aho zizi mu rugo yaba impaka yarifunguye aho izanafungura ubumwe ibyo ngibyo byaba bagahuriraho ngaho rero kwishyiramo question mark ubwo bufatanye bwa FDL na FLN buvuze kandi mu minsi ya vuba abo bose bagabye ibitero ku Rwanda 2018-2019 FLN yagabye ibitero ku Rwanda inyuze muri parike y'igihugu ya Nyungwe 2021 mbere gato ya Cogamo FDL ifashijwe na FARDC nkuko inzego z'umutekano z'u Rwanda zabitangaje yakabye ibitero ku Rwanda i Musanze mu Kinigi nayikoresheje parike y'ibirunga abo bantu bari gutegura noneho ibitero bihuriweho ku Rwanda barategura ubufatanye bamwe bajya bahera mu burengerazuba abandi bahere mu majyepfo harimo ikintu cyo kwikanga mu gihuru harimo ikibiribiri kubera iki barahurira mu bihugu abayobozi babyo biprononsheje ko bashaka kuvanaho ubutegetsi bw'u Rwanda Tshisekedi amaze kubivuga mu nshuro ebyiri mu buryo buremereye ni n'inshuro imwe mu buryo bworoheje Tshisekedi amaze guhura n'abashaka kuvanaho ubuyobozi bw'u Rwanda abanyapolitike batavuga rumwe n'ubuyobozi bw'u Rwanda inshuro zirenze imwe bamushakaho support akita ya diplomasi ariko ni amafaranga ntiyabura muri ibyo none abo bantu buhereye ku ijambo rya Evariste yavugiye Kinshasa risa nk'iryavuzwe na Tshisekedi bwa mbere bari guhuriraho bibaye rero ari ibiri gutegurwa ku Rwanda hategurwa ibindi bitero ku Rwanda it can be the worst scenario ariko ikibi kurenza nuko n'ibi biganiro bindi biri kuba byaba bibi kurushaho bishobora kuba bitatanga umusaruro ikibi kurenzaho nuko umubano w'u Rwanda n'u Burundi tumaze iminsi tuvuga ngo ushobora kuzuka n'imipaka ishobora gufungurwa bya bindi byajya kure ibyahita binerekana ko mu ifungwa ry'umupaka w'u Rwanda n'u Burundi ubutegetsi bw'u Burundi buvuga ko bwafunze kubera Red Tabara bishoboka kandi cyane ko haba hari ikindi cyari kirenze ibyo kuvuga ngo u Rwanda rurashinjwa gushyigikira Red Tabara ahubwo ishobora kumwe umuntu afata inkoko y'umuturanyi wenda akayiba ariko ntabwo ayibagira hanze aziko nyine aturanye n'umuturanyi ukinga inzu ukayipfura amababi ukayatoranya neza ukayashyira muri ambaraje ugapfundikira ukabutuje gato bwamara kwira ukajya kuyajugunya kure kandi ukirinda kuza kujugunya amagufa y'inkoko hanze aho ngo hari abantu babuze inkoko ubwo ndi kuvuga ku mpamvu yo gukinga byashoboka ko hari ibintu byagombaga kubera hariya mu ibanga yego iyo usomye iyi nkuru ya Africa Intelligence baravuga kuri kiriya kintu cyo kuba uruhande rumwe ruzakora ibi urundi rugakora ibi ubutasi ku ruhande rw'u Rwanda ubwo butasi bukaba bwagenderwaho noneho Republika ya Demokarasi ya Kongo ijya kuri battleground kuri battlefield kugaba ibitero byo gusenya nyirize na FDL tugereranye ibintu bibiri dufashe kugereranya ibintu bibiri ubutasi no kujya kuri battlefield nubwo ari ibintu bifite bihuriye hafi ariko ni ibintu bibiri narone bishobora kuba bitandukanye byose bihuriza muri strategie z'intambara no kurwana n'ibiki uwaba afite ubutasi nuwa afite kujya kurandura FDL kuri terre singiye kubaza ngo waba afite uruhande rwiza n'ubuhe sinzi mvugo ndi buze gukoresha ariko ibyatanga umusaruro ufite uruhande rwatanga umusaruro munini ariko nabone biraterwa na akazi kari complementary nuriye kunkoresha analyse za gisivile cyane n'akazi kari complementary kuva intambara yatera imbere ubutasi nibwo bushingirwaho intambara kandi bitero
ntibitandukana n'intamba no kuvuga ngo ibitero FARDC yabigiye kugaba bishingiye ku butasi ubutasi bwiza igari efficacité y'ibitero ubutasi bubi igari ibitero biza kugorwa noneho abantu ugiye gukora ubutasi ntabwo we nugiye kugaba ibitero ari inshuti muri iyo mwiza uriya nka 2019 ubaye uvuze uti ibitero byagabwe kuri kuri reka mvuge ngo P5 kuko niyo yasaga nk'ihuriyemo imitwe yose irwanya u Rwanda bigahitana bamudacumura wapfanye ikiyiko nka kumwe ngarama yapfanye agahiri n'agahinda bikagera kuba instructor nka mudatiru bikagera kuri Herimani wari warasimbuye Sankara ku buvugizi bwa FLN bikagera ku bandi batandukanye nibura kiriya gihe ho hari u Rwanda na Congo bitari bibi abwo u Rwanda byari bibi na Uganda no Burundi ariko na Congo byari barabara aho uburyo wamugira ngo umuntu byagenze ucyo sava ariko umuntu kugutatira mutari kumvikana naho kajya kugaba ibitero ku nshuti yawe mu nyungu z'uri kugutatira iyo mvangira irangora kwakira iyo mvangi uburyo yabisa rero byo sinzi pe reka dutegereze turebe nzaba nka wa mukobwa mukobwa yarafite ubukwe hafi aravuga ati nzabibara bibaye iyo urebye nta ruhandi nkurikije uyu yarumbajije mbona ruri positionné aheza kurenza urundi byajyana nibashaka bafate ibu bagira iki haracyari ibintu nyine hariya bitari guhura fresh baravuga bati ntibizwi ni Burundi bwaba buteganya kwakira FDL mu gihe yabayirukanwe muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ariko ukurikije umubano wa Republika ya Demokarasi ya Kongo n'u Burundi Republika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko ku Rwanda rudatandukanya cyane na FDL ubwo ni ingabo ndetse n'abategetsi umubano icyo gihugu gifitanye n'u Burundi numubano ibyo bihugu byombi nonaha bifitanye n'u Rwanda probabilité yo kuba u Burundi bwakwakira iyo FDL nkuko igitangaza mukuru cyo kibivuga ubibona ute iranganite ubibona ute biragoye kuba ibyo nabyemeza kuri ngo iyo probabilité none iyo nkuru turi gukotinga source itari primaire nta nubwo ishobora kuba hari iyo secondaire ishoko ari source nk'iya kangahe ni inkuru twebwe verification yayo irenze ibyo dushoboye by'umwihariko nkanjye verification yayo irenze ibyo nshoboye nanjye mbe nka byabitangazamo ko ati ni inkuru tutabashije kugenzura mu bwigenge ntabwo ubwo bushobozi mbufite urakoze reka tunasoreza aho ngaho dushimira abo twabanye ariko ngushimire nawe Yves nakoze cyane yakoze Theo bakoze nabo twabanye bose.